Ubu bwari ubukwe burimo ikinyobwa kimwe, divayi. Divayi rero imaze gushira, Mariya ari mu babibonye mbere, maze ahita yegera umuhungu we, niko kumwongorera ati: "Mwana wa, erega divayi yashize. Aba bantu bose ubona aha bari gukanja amanwa." Mariya amaze kongorera umuhungu we, ahita yegera abashinzwe serivisi, niko kubakebura ati: "Nimurebe uriya mukapo." Bati: "Yego." Nawe ati: "Ibyo ababwira byose mubikore." Reka rero dusuzume ukuri kuzima kw'abobo, turebe umubyeyi uri hariya mu birori, yaherekejwe n'umuhungu we rwose usa neza cyane. Nuko mu kanya gato uwo mubyeyi asatiriye abakobwa beza bari muri serivisi, arababwiye ati: "Uyu muhungu wanjye mubona, icyo abasaba cyose mugikore." Sinshaka gukomeza kuko ukuntu nabonye abasore babyina za ndirimbo.